Murumva mwiteguye kubana Cyane. mugakora igikwe? Okay. Kandi wowe ubaye iki? Utangiye kwishimagura, utangiye kwishimagura, ubaye iki? Ubaye iki utangiye kwishimagura? Nimba twangire se nimba mwiriwe, mwiriwe. Komeza ntihatinze. Amakuru yanyu? Ni meza. Ko wabuze? Ndahari, ndahari, ndahari. Mukuru wawe se arahari? Arahari. Wabaga siporo waratwanze. Narabuze kabisa, ntabwo nabajya inaha. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Genda ukomanga, ari mu nzu ntareba. Ni hariya se rega, narayibagiwe. Warahibagiwe? Ni kuri uwo muryango wo hepfo. Narayibagiwe cyane. Ariko nawe ugabanye kutwanga. Yego, muraho? Ye baba, bakagira Bakagira abana. Waje kundeba? Ni karibu, reka twicare hano ku kazuba. No twicare ku kazuba, twota akazuba. Esther. Mwagenzwaga n'amahoro se? Aka kanyuranye bagiwe. Oya, ntabwo nakwibagirwa, ni uko uje dutunguye ko utamenyeshe ko uzaza se. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo umenyeshe. Uje kureba umuntu we aza yisanga. Nari ngukumbuye. Urakoze cyane. Nari ngukumbuye rwose. Ntabwo uri umugore mwiza, nta mpamvu yo kukwanga. Njya nawe ndagukunda. None se hano mumeze ute? Turaho, turashima Imana. Murashima Imana. Cyane. Mwagenzwaga n'amahoro se? Cyane hose, nari nje kukureba nyine. Wagenzwaga n'amahoro? Nagenzwaga n'amahoro, nari nje kugira ngo tubane. Icyo cyo cyakinzanye, urumva se atari amahoro? Ni amahoro rwose, ndabyumva. Ariko se wibagiwe masenye ko wambwiye ko ubukwe bwose nzajya nkora azajya bwica nkazankubitisha n'inkuba ku munsi w'ubukwe? Urabona biri bukunde koko? Oya, ibyo ngibyo barabeshye. Suzi kuba amasenge b'iki gihe si babeshya, ni abamami. Ahubwo twebwe tugomba gukora igikwe hakiri kare. Reka mbitekereze. Oya, Reka ndagukunda. bitekereze. Nanjye mba mbyifuza. Nanjye ndagukunda. None se ubundi ngenda kwanga? Ariko rero Arega njye naguhisemo nkureba. None se mukundwa, waje witeguye? Reba cyane. Ubu ibintu byose biri muri gahunda? Reba, biri muri gahunda. Udusezeranye se? Reka muhamagare pasiteri, arahari. None se iyi myenda niyo dukorana ubukwe? Hari ikibazo se? Nta kibazo. Oya, muhamagare. Bose- Nanjye se ko mbishaka, uretse cya Oya, kibazo reka cya muhamagare, reka muhamagare. Ngaho muhamagare. Reka muhamagare kabisa. Nabyemera rwose. Aza Umva. dusezerane. Ndi tayari rwose, ndi tayari. Reka muhamagare. Nanjye nari muhamagare, ye muhamagare. Oya, reka muhamagare. Kugumirwa rwose. Reka Nanjye muhamagare maze kabisa. kugumirwa pe. Nkuma ntabwo uzagumirwa, naje Rwose nje. Imana ntihimbazwe. Ese pasiteri nimero ye yabaye iki? Pasiteri nimero ye yabaye iki? Dore gutinda gucamo. Nicyo rwose. Niyo yayivanyeho. Nanjye rwose. Ese ibi ibyo twavuganye? Ariko se pasiteri, reka nze muhamagare ndebe ko aza. Allo pasiteri, ugeze he se? Ugeze he? Uri mu Gashekero? Noneho ukomeza uriya muhanda ujya Karamba, noneho ukomeze umere nk'uri kujya ku bitaro aho bita mu Gakingira, ahantu bari gucura imbabura. Nugera ku bitaro neza urabona akayira kamanutse ku gapangu Gatukura chéri, gatukura. K'umutuku, k'umutuku. Ahangaha he? Pasiteri, mwiriwe neza? Ye baba we, wabonye urugendo rugenda neza se? Cyane Wabaye rwose. amahoro? Ni mwebwe mushaka gukora igikwe? Ni twebwe rwose. Karibu pasiteri. Karibu mwene data. Pasiteri rwose, karibu pe, turakwishimiye. Yewe, mu rugo ni hano. Ntabwo ujya umbeshya chéri. Oya, ntabwo Nanjye nzi ko nta pasiteri. Urabona wowe uri ikibuti mbona urakubeshya se? Ariko ndabona muberanye neza, ego. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe kabisa. Amina, amina. Sure. Murumva mwiteguye kubana mugakora igikwe? Okay. Kandi wowe ubaye iki? Utangiye kwishimagura, utangiye kwishimagura, ubaye iki? Ubaye iki utangiye kwishimagura? Ariko nanjye mfite inyota. Watinye byeri se? Wayitinye? Nta kibazo. Uso nturasinda, arazankwereke ongera usome wowe kugihitegera. Ko sha kabaye. Zana ikirahure ma. Mucoma. Ku Yapfuye apfa. Bacoma ase burusheti. Data uragasena Imana yacu barawe. Abashomeri rero, kanze mbabwire ingeso abashomeri mugira, urebe ukuntu rimwe mwikururira ubukene. Reka nze mbibabwire. Uririrwa uryamye ngo umukobwa mukundana azajya muri linya ze umurongore, ituru ya mbere, ya kabiri aguha amafaranga, ngo urapfubura naguta, akabona undi ufite diki iruta iyawe akamwemeza, uzasigara uri imbobo. Uri aho ngaho wirirwa uryamye, gahunda yawe niyo kwishyiraho twa maquillage na ka rouge à lèvres, utegereje yuko umuniga mukundana ari buve ku kazi, ukamubwira ngo urashaka kujya muri salon, gukubite 50. Ejo azabona undi mukobwa uryoshye kukurusha, azabona undi mukobwa uryoshye umeze neza agute toilette. Ubwo se pusi yawe uzayijyana he? Urabyuka witubaje, witubaritse, reka sinakubwira, uri kwigira gutya. Umuhungu araryamye, yaraye akoreye yiwe, yaraye akorera yiwe, uri kumva uraje umwihenuyeho, nturi na mwiza, ntuzi no koga ngo ukese, ntuzi no kugura n'agaparufe byibuze ngo nahumure. Ngo bizagukiza gute se? Ese Imana izaguha umugisha gute uhora uteze amaboko gutya?